ko nta hantu uzakura umukobwa wibyariye urinda ubaza ngo aba ex be yaryamanye nabo kugira ngo ubatake aho ngaho nk'indabyo ujye wicara ubavuga ubaririmba niki ndakubujije wawe ntiyagenzaga gutya se ntiwakoraga ibi nibi ntiwamuhaye ibi nibi ntiwagize gutya nanjye ugomba kugira gutya what ndakubujije ufata umunwa wawe niba utarubaka niba ufite fiancé kandi niba waranagezeyo ibyo utaravuga wumva utinya byihweze kuko byose ni ingaruka zizana ibikomere by'akahise niba ufite abana mu buzima please mbabarira pe ntuzigere uhisha abana umugabo mugiye kurushingana sibyo mwabagabo mwe ntuzigere ugereranya ex wawe niba waramwigeze n'umugabo wawe ibyo bintu birababaza we reba nawe umugabo akubwiye ati ex wanjye niwe wari uzi gukora iki kintu neza wowe wapi kabisa nta kigenda ntiwajya kwiyahura urazana ex wawe ngo akubakire urazana ex wawe ngo umugire nka kopi izajya igufasha kugira ngo ibintu bigende neza mu rugo rwawe reka kugereranya aba ex bawe n'uwo muri kumwe niba ari fiancé wawe reka gutangira comparinga ex was this please stop. Hi, how are you doing? Hopefully you are doing good. It's Flo Hagwiza, I'm back again. Yes guys, muze mwihuta cyane mbabwira utuntu tw'amabanga y'abakuru n'abandi bakuru bandenze nabo baze batange comment hano niba hari ibyo navuze nabi mu nkosore kuko hari ubumenyi mba nkeneye kumenya hari ibyo bari munsi yanjye baba bakeneye kumenya nimugira ibyo munyongereraho I appreciate ndategereje muri comment kandi namwe mufite ikindi mwatwungura guys mutubwire nizere ko aho muri hose mumeze neza abatameze neza namwe bifurije kumererwa neza kuko ubuzima ni hasi no hejuru uyu munsi urababara ejo ukishima niyo mpamvu gushishikariza kwihangana mu bihe byose ejo ni heza ibintu udakwiye kuvuga by'amabanga mu rugo rwawe cyangwa ugiye kuzubaka kuko byose byazakubera igikomere utazigera ukira mu buzima bwawe niba uri umukobwa witegura kurushinga aho waba uri hose nawe wa mumama wicaye mu rugo niba izi nama muzo ngiye kuguha hari ibyo utari wagezaho intera yo kuvuga ndagusabye gutega amatwi kuko ibi bintu ngiye kukubwira nubirengaho bishobora kukugwa nabi bitewe n'umutima w'umuntu muri kumwe ntabwo mvuze ko abantu bose bibagiraho ingaruka kuko hari abantu bagukunda ukuri kandi bakagukunda nta judgment akugizeho kuko yagutoranyije muri benshi ni wowe yahisemo hari n'umugabo ugenda akagutoranya rwose mu bandi hari abakobwa beza akagutoranya warabyariye iwanyu abizi ndetse no ku gasozi kaho mwari muturiye byose abizi ntabwo ari uwo ngo nshaka kuvuga ariko nawe niba byitwaramo neza congratulations wa mugabo wenda gushimiye niba ubyitwaramo neza ku muntu washatse ukamenya ubuzima bwe niba umukunda by'ukuri utamubangamira mu buzima busanzwe hakaba havamo n'ingaruka zo kuba zasenya namwe rero ndagira ngo mwicare mwumve izo nama ndabizi ko abagabo benshi bari curious yo kumenya ibintu ngiye kuvuga kubera yuko biri bubatacinge ku buzima bwabo kuri ego yabo mumbabarire ntabwo ngiye kubatera wenda ngo mbabwire ngo niba mwarakoze gutya
yes, niba waranageze ku ntera y'aho wabikoreye uwo mubana, ndagira ngo niba waramukunze bivuye ku mutima kandi wubaha Imana, stop yo kugira ngo uwo muntu urugo rube nabi ku bintu nawe ubwawe wamenye kandi ukabirengaho ugashaka uwo muntu. Jya kubabwira ibintu udakwiye wa mukobwa we kubwira umuntu mugiye kubakana niba utarabivuga. Dore ko tuvuga pe, abadamu turakunda, ni nayo mpano yacu, ntabwo bigeze badutegeka gukunda. Aho Bibiliya yabwiye umugore ngo akunde umugabo, sha muzahanshakire, bavuga ko badusaba kububaha, abagabo nabo bakabategeka kudukunda, sibyo? Imana niko yabibonye. Impamvu ki abagabo Imana yabategetse kudukunda, ntuyimbwire nuko twavuye no mu rubavu rwabo, kandi bagomba gukunda umubiri wabo. Iyo wanze umugore wawe ni nkaho uba wiyanze. Umugore yavuye mu mugabo. Reka dusubire gato inyuma. Uyu munsi noneho nabaziye. Nduva ari inyigisho nziza. Amen. Umugore yavuye mu mugabo, sibyo? Turabyemezanya, nizere ko twese tubyumva kimwe, sibyo? Umugore yavuye mu rubavu rw'umugabo, bamukura mu rubavu rw'umugabo. Ngira ngo ni nayo mpamvu bamubwiye kudukunda. Bamubwiye gukunda umugore we, ntabwo ari ukudukunda twese, gukunda umugore we, sibyo? Kuko iyo umuntu yavuye mu rubavu rwawe, nibaza yuko utari ukwiye kumwanga. Ntabwo wakwanga inyama y'umubiri wawe, kandi niyo waba ufite urugingo rw'umubiri wawe rufite ubumuga, ntabwo ushobora kurugirira nabi, kuko iyo urugiriye nabi rurakubabaza. Niyo urwara rwavuyemo, umubiri wose urababara. Uzarebe niyo urugohi ruguye mu ijisho, Yesu we, amarira araza mpaka wumva n'ijisho barikuramo, bo twagiye. Ikintu cya mbere ukwiye kwirinda, ntuzavuge abavandimwe bawe nabi niyo baba ari abatakubaniye neza, sibyo? Ntuzicare ngo uri mu rukundo n'umugabo ngo umubwire abavandimwe bawe ububi bwabo. my dear, ndagaruka gatoya. Nubwo umugore yavuye mu rubavu rw'umugabo, ariko ndababwira yuko na Bibiliya itubwira ngo uwizera umwana w'umuntu abe ikivumwe, sibyo? Ugiye gushaka umugabo, muracyari intuza muri fiançaye, utangiye kuvuga murumuna wawe, utangiye kuvuga musaza wawe, ndetse utangiye kuvuga ibibera iwanyu byose bibi byose. Dore ko dufite imiryango, twese rega dufite imiryango, harimo ibibi n'ibyiza, sibyo? Keretse wenda bava mu ijuru, si abatuye mu ijuru, ariko mu gihe turi kuri ino si, imiryango yacu harimo abantu beza, harimo n'abantu babi, ariko turabana kuko ni abavandimwe. Umuvandimwe se wamushyira he? Umuvandimwe ni nka rwara rwawe. Umuvandimwe ni wa muntu udashobora kuba wagirira ikintu kibi, ko ni umuvandimwe. Umuvandimwe mwose rimwe, umuvandimwe mwasangiye akabisi n'agahiye. Umuvandimwe niyo mwaba mutarareranwe, yararerewe ahandi, umuvandimwe ni umuvandimwe. Ushobora kuba watandukana n'umugabo, ariko umuvandimwe wawe ntaho mwatandukanira, sibyo? Niyo mpamvu nkubujije wa mukobwa we cyangwa wa mumama we, ntuzibande mu kujya kuvuga amabanga y'ibibera iwanyu, dore niyo byaba atari byiza. Dore ko nta muntu wivuga nabi, ariko niyo byaba ari bibi, ntuzihutire kubivuga. Impamvu nkubwiye ngo ntuzihutire kubivuga, umunsi mwagiranye n'ikibazo n'uwo mufiance wawe cyangwa n'uwo mugabo wawe, bizagaruka kuri level y'urundi rwego utigeze ubivugamo. Tuvuge niba waravuze ngo musaza wawe ni umunywi w'inzoga, mushiki wawe murumuna wawe ni indaya, wenda agenda mu bagabo, my dear, wikozeho. Ni urugero mbahaye, ntabwo nzi iby'ingo ziwanyu ibiberamo,
ariko twese dufite ibyiza n'ibibi mu miryango yacu, ntabwo turi abera de, sibyo? Nanjye ubwanjye nihereyeho mu muryango w'iwacu, uwuzanye ukawushyira hariya, buri muntu nzi ibyiza bye n'ibibi bye, nabo banziho ibyiza byanjye n'ibibi byanjye, sibyo? Niyo mpamvu utakwiye kugenda uvuga nabi abantu bo mu muryango w'iwanyu, sibyo? Aho nitwumvikana, kuko bizakugaruka, nimugira akantu na gato mupfa, bizakugarukira mu maso yawe, uvuga uti si ibi bintu nabimubwiriraga iki. Ikindi cya kabiri, ntuzavuga ubuzima bubi waciyemo ukiri umwana, cyangwa ubukene waciyemo ukiri iwanyu. Kabone noneho reka tuvuge, aho ndabwira abadamu barugezemo, ariko noneho ndabwira n'abakobwa bakiri iwabo, niyo mwaba mwaburaye, niyo mwaba mbese mwarariye amazi, ntuzirirwe ubibwira umuntu mugiye kubana. Azumva umubangamiye, azumva aje kuba Croix Rouge mu rugo rwanyu, aba ari naho akubonera akugirira amabi yose, kubera yuko ni nkaho azaba akugize. Uzihagarareho niyo umwuka wawe wenda kuvamo, ahubwo urenga ubibwira umuntu w'iwanyu uti uzi ko tuburaye, ariko umuntu mugiye kubana, please my dear. Ndi kubabwira nka Flora Gwiza, sibyo? Kandi Flora Gwiza afite abo yigiyeho, afite ibyo yaciyemo, afite n'abandi bakimuri inyuma bari kugenda biga. Niba umubwiye ngo muraburaye, ese wanyoherereje ayangahe? Arayaguha pe kuko yagukunze. Nta nubwo ashobora kukwanga kuko yagukunze, avuga ati niwe mugiye kubana. Aho niho abonera agukoreraho manipulation zose, avuga ati icyabuze reka nkimuhe ariko mubone. Ariko umunsi mwabipfuye my dear. Hari igihe ingo zose turabizi ko hari abantu bajya batwiyemeraho ngo ingo zabo ngo nta bibazo zigira, ngo ibintu byose ngo ni salama. Ntabwo duturanye, nta nubwo tubazi pe, ariko ndagira ngo nkubwire ko nta rugo rutagira ibibazo, nta n'urugo rutagira umunezero. Ibintu bihora ari hasi no hejuru. Uyu munsi abantu barishima, ejo bakababara. Noneho rero iyo bishimye ni byiza pe, ariko iyo bababaye, hari umuntu udashaka kwihangana. Iyo yababaye azana za nkuru zose z'ibyo yagukoreye iwanyu. Azana ibyo yagukoreye byose. It's okay, it's my Lizzie, she passing here. Iyo arakaye, muri ubwo burakari, atari umuntu utinya Imana guys, azana inkuru zose z'ibyo yagukoreye ukiri iwanyu. Wari wabona aho umuntu akubwira ngo iyo ntaza kuba naragushatse ko wari upfuye? Tuvuge ko ari nabyo pe, ko nari mpfuye, unyurira uko ubishaka, umbwira uko ushatse. Ariko byari igihe cyiza cyo kunyibutsa ibyo nakubwiye. Byari igihe byo kumbwira ibyo wankoreye kirya gihe mbere yuko tutarabana. Tuvuge noneho ko tunanabanyera, ndanabikubwiye, nkubwiye yuko iwacu twaburaraga, iwacu nta nkweto twambaye kugeza ku myaka 15. Yes, ko hari abantu bariho bambaye inkweto bageze muri secondaire, kuko ubu ngubu noneho byabaye na byiza, igihugu cy'iwacu cyateye imbere, ntabwo umuntu yemerewe no kugera mu mujyi atambaye inkweto. Ni ukuvuga ko babandi bitwaga ngo bambaraga ibirenge, ni ibintu byavuyeho. Buri muntu wese arihinga akabona na bodaboda akagenda. Wenda ukaba wamubwira ikindi, ariko ikintu cy'ubukene bw'iwanyu cyihweze, wihagarareho pe. Ese ubundi ubupfura kw'iwacu ngo imfura ko yapfaga yumva
ubwo bupfura bw'iwacu noneho bwagiye he? Aho umuntu aza akakubwira twaburaye, aho umuntu aza akakubwira ngurira iki ugashiduka, uwo muntu yaje mu buzima bwawe kandi atarahatura. Aho siho hahandi bazagucyurira ukabura uko ujya no kwita mu mazi, kubera yuko bakoze kuri ka kantu k'agafeblese k'ikintu yaba yaragukoreye ataragera iwawe. Guys, icyo cyari icya kabiri, sibyo? Ndakubwira ngo ikintu cya gatatu ni ikigaruka kuri bya bindi byo kuvuga ibibera iwanyu. Hari n'igihe papa wawe na mama wawe babaga bameze gutya, kuba bafite, twebwe ntabo tugifite, ngira ngo kuba bafite niyo baba barigeze kubaho ubazi w'ikintu, nuzana iby'iwanyu uko papa wawe na mama wawe babayeho muri negativity, ndumva nta kintu uje kubaka kuri uwo mugabo, kuko n'igihe cyose muzagirana ikibazo azajya afata ya foto yo kwa mama wawe na papa wawe ari yikuzanira imbere, ari nawe wabyikururiye, sibyo? Uragiye uravuze uti burya rero mama nubwo umubona, ni urugero ngende gufata, mama uriya mwana mukuru nita mukuru wanjye ni umutahano, buriya ntabwo ari uwa papa, niyo mpamvu tubona bimeze gutya. Ku bantu bafite izo history zimeze gutya, nanze kwibanda ku kintu kimwe, kuko hari ingo ziba zifite ibibazo nk'ibyo ariko mu muryango aribo babizi. Noneho wa mukobwa we nawe uragiye uvuza ibanga, mama wawe yatahanye umwana mu rugo rwa papa wawe, uvuza ibibera iwanyu byose. Buriya papa rero uko umubona, papa afite abana hanze yabyaye. Ese iryo banga ry'iwanyu ryari ngombwa kurifata ukaribwira fiancé wawe? None se wa mugore we nawe uririmo wahimbawe cyane ugeze aho uvugana kari umurori. Aho ndababwira nanjye nibwira, kubera yuko iki kibazo twese abadamu turakigira, turakunda, kandi iyo twakunze we twimariramo, turavuga tukavugana kari murori. Iyo umaze kukavuga urakishyura. Daraho nibereye ahangaha, Flo Hagwiza aje kukubwira ngo wowe utaragera muri icyo kibazo, ufata umunwa wawe, niba utarubaka, niba ufite fiancé, kandi niba waranagezeyo, ibyo utaravuga wumva utinya, byihweze, kuko byose ni ingaruka zizana ibikomere by'akahise, sibyo? Ese ubundi urabimubwira ngo bihindure iki? Urabimubwira se ngo uhindure papa wawe ko nyine yabyaye umwana hanze utari uwa mama wawe? Ese urabimubwira kugira ngo bihindure mama wawe marayika noneho kuba yarashatse afite umwana yashakanye? Oya, bireke. Ntabwo ari ukubigisha nukuri ubugome cyangwa ubutiriganya bya bindi by'abanyarwanda ngo arimo kutwigisha ubucakura. Oya, ntabwo ari ubucakura. Namwe mwabagabo mwe ntimundenganye ngo muvuge ngo buriya ngo yazanye ibintu by'imico mibi byo kwigisha abadamu bacu kujya baduhisha. Oya, ese wowe bihindukiye bikakuzaho, umugore akakubwira kabaye iwanyu, byakunezeza? Ese wowe niba ufite ibanga ry'iwanyu, kwibanga uzi yuko ari iry'iwanyu, ni gute ujya kuribwira umugore wawe? Umuntu wizera umwana w'umuntu na Bibiliya bivuga, uwo mugore n'iki kikubwira ko muzamarana imyaka yose? Ko ibintu byose, guys, ntabwo twibagiwe yuko this world anything is temporary. Igihe uri kumwe n'umuntu ni byiza pe, n'igihe munezerana, ariko igihe mutakiri kumwe turabibona ko ahantu isi ibyo twibwiraga ntabwo ariko bimeze. Tujya kwicara tukabona abantu twari twizeye bakomeye cyane baratanye. Si uko baba barananiranwe, ahubwo nuko haba hari ibintu batumvikanyeho bikageraho bibatandukanya. Reba rero ryabanga abantu b'iwanyu bari bazi yuko ari wowe urizi gusa, bagashiduka umugabo wawe ari uzizanye izo nkuru, bigashiduka umugore ari uzanye izo nkuru. Urumva wowe byakunezeza? Ahubwo byakubera ikigeragezo kurusha igikomere cyo gutana.
aho rero niba ufite amabanga aturuka ku babyeyi bawe mu miryango y'iwanyu, yihweze please. Wowe mubwire iby'ubuzima bwawe, nawe ureke kujya gufata ibintu by'abantu bituruka iwanyu. Ibintu by'iwanyu bizanye nkanda ko ubuzima ari wowe nawe mugiye kubwubaka, mugiye kubakana n'abo bantu. Ndagira ngo mumese kamwe, babwire experience, niba bitarakugeraho n'ingaruka, ejo nibikugeraho ingaruka uzavuga ati kandi Flora Gwiza yari yabitubwiye. Noneho hari ikintu abantu twihaye, reka nkubwire, ndabikunda pe. Iyo ngeze kuri aka kantu, abadamu barashikora. Abagabo benshi cyane mu mico yabo bakunze gushaka amakuru mu bagore, kandi iyo umugore amubajije back akamubwira ati se hari umugore wigeze umenya mbere y'uko umenya, kabone n'ubwo yaba waramusanze afite abana, umuntu wese aba afite amatsiko. None se sheri, wambwira aba ex bawe wagize mu buzima bwawe? Guys, ndakubwiza ukuri, niyo wamubwira ngo nuwo nguwo mwabyaranye gusa, ukamwongereraho n'undi, ntabwo ari bubifate nkaho hari umwe cyangwa babiri. Ese niba azi yuko yaragukuye mu rugo ubyaye, nafata uwo nguwo mwabyaranye. Arashaka kumenya abandi kugira ngo aguhereze umudari, arashaka kumenya abandi kugira ngo bigende gute. Ndagira ngo nkubwire ngo wa mukobwa we, niba warigize ex, nta kintu bireba kuri uwo mugabo. Gusa icyo ntakubwira ngo umwemeze, nakubaza ngo ese waba waramenye abagabo cyangwa umugabo utarikiri vierge, ukiri imanzi ku mugabo, ukiri imanzi cyangwa umugore ukiri. Ariko niba yaragushatse ufite umwana, ntabwo yakubaza ngo ntabwo uri vierge. Ariko niba uri umukobwa akakubaza ngo ese uri vierge, uzamubwira uti hoya, kugira ngo nugereyo. Ndagira ngo nkubwire, numuvuga ngo uri vierge ukagerayo bagasanga atari ko bimeze, uraba wisenyeye. Kumubwira uti ntabwo ndi vierge ni ikintu cyoroshye cyane, dore ko nawe abagabo ni bake cyane wabona ko ari imanzi. Nubwo ngo bavuga ngo hari abagabo b'imanzi babaho, ariko ibyo ntabwo ngewe mbizi, wenda babaho cyangwa ntibanabaho. Ariko ku abakobwa ba vierge baracyahari, kandi ntabwo bavuga, sinangombwa kubivuga. Ariko mu gihe umugabo akubaje ati se waba aryamanye n'umugabo, uzamubwira uti yego. Nakubaza ngo ni bangahe, uzamubwira umwe. Nashaka kumumenya umubwire ko atari ngombwa. Ese uramubwira ngo bimare iki? Kugira ngo muhagurukane mujye kubakana, kugira ngo azagufashe urwo rugo ugiye kwinjiramo? Oya, uzamubwira uti si ngombwa, nakubwiye ko ntari vierge, urafata cyangwa urandeka. Ibintu byo kukubaza ngo ni bangahe, impamvu mbibabwiye gutya guys, ngaruka no ku kantu ka vierge, kuvuga ngo uri vierge ntabwo ari byo byakubakira. Narabibonye, ni experience, fact mfite mu buzima. Niyo waba wubatse uri vierge, ntabwo byakubuza gusenya. Umuntu iyo yashatse kukwanga, arakwanga uko waba umeze kose. Niyo wamuzanira ibihamya bimeze gute byerekana ko uri vierge, nawe yifitiye igihamya yuko yagusanze uri vierge. Oya, turabizi kenshi na kenshi mu rurimi rw'abantu b'abagabo bakeya batubaha Imana, iyo ashaka kubabaza umugore, niyo yaba yaramushatse ari vierge, amubwira ko ari indaya. Wa mugabo we, nawe ndakubwira ngo niba ufite ukuntu ukomeretse umugore wawe kandi waramusanze ari vierge, nkuko ari isugi, iryo jambo nari naribuze. Guys, muzajya mubaye, niba waramusanze ari vierge, ese wamuhaye n'icyo cyubahiro ko nabyo ari mu bintu wamukundiye, umwisi indaya nkande? Kubera yuko gusa hari akantu mutumvikanye, hari akantu mutahuje, ariko kugira ngo wumve ko umbese umubwiye nyine ikintu kimukomeretsa, bararutwa n'indaya. Ndakubwiye ngo wihane n'imbere y'Imana. Ariko nawe wa mukobwa we,
niba uzi yuko utari vierge bivuge hakiri kare. Niba kubaza ngo uri vierge, niba atabikubaza uzicecekere. Niba kubaza ngo uri vierge uzavuge ngo ntabwo uriyo. Niba kubaza ko uriyo, it's okay. Hari n'igihe wamubwira ko utanariyo akazagira surprise akanabigushimira. Ariko guys, ndakubwira ko umuntu wagukunze, guys, ngewe hari akantu ngiye kubaha nka experience. Urugo rwose rw'umugore, umugore wese abaje kubaka, ariko umugore ufite umugabo bashaka kubaka urwo rugo, iyo umugabo yashatse kubaka urugo rubaho byanze bikunze, kandi nta n'ikintu wakora ngo umuntu agumane nawe mu gihe atagushaka, sibyo? Utagushaka ni icyo wakora cyose, niyo wamuhambira amapingo yasohoka akagenda, sibyo? Ibyo ntabwo aba ari ikibazo cyawe, niwe n'Imana izabimubaza. Ikindi rero nagira ngo mbabwire, ako kantu ka gatatu, niba warabyaye wa mukobwa we, ako ni aka kane. Niba ufite abana mu buzima, please mbabarira pe, ntuzigere uhisha abana umugabo mugiye kurushingana, sibyo? Mwabagabo mwe muri kunyumva namwe, iki kiganiro ndabizi ko kitazarebwa n'abagore gusa, ndetse n'abagabo bazaza bicare bavuga ati suriya mubyeyi, uriya mukecuru aje kuvuga iki, uriya mama aje gushuka abantu z'abadamu. Oya, ntabwo ari ukubashuka. Inama nabagira ni ukwevita ibibazo by'intonganya ziza iyo abantu batameranye neza mu rugo, zigatuma noneho aho kugira ngo zikemure ibibazo ahubwo zongera ibindi bibazo. Wa mugabo we, kumenya ibibere iwabo n'umugore, ibyabere iwabo n'umugore utaruhatuye birakureba koko? Nge nibaza ko turinjajwa pe abadamu. Mujye mutubabarira ubujajwa tuba twazanye, tukavuga iby'iwacu kwa mama, kwa papa, kwa abavandimwe. Oya, noneho rero icyo nkubwiye cyo wa mukobwa we, ahaho ndahashimangira, ntuzigera uhisha ko ufite umwana, kuko uwo mwana ni uwawe. Niba hari n'abawe wareze, bavuge, kuko ni inshingano zawe, warabareze, n'abawe bakwitirira kuri ari wowe ubarera. Uwo muntu ugomba guhaguruka abizi yuko ufite inshingano z'abana wabyaye n'aburera. Ejo hatazagira igikoma akavuga ati uyu mugore yarambeshye, ntago yambwije ukuri. Niba ufite abana 4, bavuga uko bari n'imyaka yabo, unabamwereke, niba bibaho ababone, bimenyekane ko bafite. Niba hari n'abandi bongerewemo baturutse mu miryango urera, nabo ubavuge, kuko abana bose iyo barererwa mu bawe, nawe ari wowe ubarera n'abawe. Nta mpamvu yo kubahisha. Sinumva ukuntu umuntu yaba yagukunze ngo akwangira abawe. Niyo mpamvu utagomba no kuba muhisha. Igihe uba muhishe rero, ingaruka nuko nugera mu rugo rwe utazajya uzana ibibazo by'aba bana, cyangwa ngo utangire ubeho mu buzima bwihishe ushaka uburyo wafasha aba bana, mu gihe muri mu rugo rw'umugore n'umugabo mwiswe ko muri gukorera hamwe, ugatangira ukazana ibibazo bya hato na hato utigeze umubwira. Ariko iyo azi yuko ufite abo bana, iyo ari umupapa wiyubashye, nawe abazi yuko agutwaranye n'inshingano zawe zose. Ikindi rero njya kubabwira ni sekre yawe bwite. Niba warigeze gukuramo inda wa mukobwa we cyangwa wa mama we, ukabivuga, wikozeho. Ubundi iryo ni ibanga ryawe bwite. Singiye kuvuga ngo mugire uburyarya kubo mubana, ngo mutangire kuvuga ngo atangiye no kudushuka dukuremwe amada ngo tubihishe. Oya, ntago ari ibyo. Nose niba yaravuyemo uwo mugabo ko atari we uwo mwana mwabyaranye, uje kubara inkuru z'ukuntu wakuyemo inda. Hari izikuyemo mu bushake, hari n'izo wakuriyemo mu bushake bwawe. Dore ko abana b'iki gihe cyangwa abagore b'iki gihe basigaye bafite utuntu twinshi, ujya kubona ukabona nk'umwana w'imyaka 25 ngo amaze gukuramwo inda nka zingahe, nyamara
abadamu babandi bakuze ugasanga nubwo yaba twise umwana aremera mu byare, yemera iki kimwaro cy'ukuntu yatwaye inda kandi akuze, ariko abana b'iki gihe basigaye noneho barashabutse. Yego mana yanjye, noneho numvishe ko n'ejo bundi mu kiganiro ndi kubona kuri televiziyo bemereye ko iminsi yashize ku mwana wese under age yemerewe kujya muri onapo mu gihe n'ababyeyi be batemeye ko ajyayo. Guys, niba ariko nabyumvishe neza mu nkosore, sibyo? Biravugwa ko uwo mwana yemerewe kujya muri onapo ari nta n'uruhushya rw'ababyeyi afite. Ukuvuga ko niba yemerewe kujya muri onapo, guys, igihe cyacu twebwe urumva icyo cyo sinagikomoraho ko nta nubwo nyizi. Mu gihe cyacu twe ntabwo tuzi utwo tunyanga twose, ariko muri iki gihe cya none kubera generasiyo y'iki gihe ifite amakuru kuri internet, ifite amakuru y'ibintu byinshi basoma bakamenya ibinini banywa, bakamenya ibyo bakoresha ngo kugira ngo badatwara amada. Ngira ngo twebwe niyo mpamvu wenda twinjiye no mu ngo tukiri batoya kubera ubwenge bukeya no kutamenya abantu batwegera ngo bakubwire ngo ibi n'ibi ugomba kubikada ibyo bintu. Ku gihe cyacu iyo waryamanaga n'umugabo wahitaga ugumayo, ese uragenda uvuge ngo ayahe mazimwe y'umuntu wagufasha ko bahitaga baguterura bakagutwara. Uzi icyo bita kubomboka, bakakunyangura bakagutwara. Ndagira ngo rero nkubwire, niba warakuye mwinda ndakurahiye, ntabwo bizakugwa neza nutangira kuvuga urugambo erega nubwo mbona gutya nakuye mwinda. Urabivuga muri guseka, ariko bizakugaruka, kuko igihe cyose uzaba uri kumwe n'umugabo wawe, dore ko habaho umunezero n'umubabaro mu rugo. Byanze bikunze mwabana mwe muri kubaka, ntimukagire ngo urugo ni umunezero gusa. Iyo haje ibibazo murashaka gusimbuka mutaruka mugenda, murataruka mujya hehe? Ko isi yameze amenyo. Mu rugo habamo umunezero, hakabamo no umubabaro, ariko ikintu cya mbere ngombye kubabwira, mugomba kwibanda ku munezero kurusha umubabaro, kuko muba muzi icyo mwaje gushyira hamwe kugira ngo mwubake urwo rugo. Ntabwo mwese muba muri marayika mu rugo. Niyo waza ukavuga ngo umugabo wanjye ni mubi, nta muntu uzabyemera. Nta mugabo ugira amakosa. Urugo rwose rupfuye, murabizi sosiyete z'iwacu ntabwo ari njyewe ugiye kuzihindura izisa. Urugo rwose rwananiranye bavuga ko ari umugore mubi, bitavuze ko uwo mugore ari mubi, ariko niko nyine imyumvire y'Abanyafurika twabifashe. Mbese urugo ni urw'umugore, kandi nyamara ikintu mutazi, urugo rubuzemo umutwe nta buzima buba bufite, kuko umutwe niwe utekerereza urugo rwose. Niba utarunabizi ubimenye, umugabo ni umutwe. Utibagije yuko uwo mutwe ukeneye umugore kugira ngo bagere ku bintu byiza. Ntabwo umutwe rero ushobora kwiyobora. Uwo mutwe uba ugomba gushamikira kuri Yesu wenyine, ni nawe ubasha kugufasha kugira ngo uyobore neza urugo rwawe. Mu gihe cyose umugabo adafite Imana, urwo rugo nta kigenda. Niyo umugore yaza aba afite Imana, agasenga akajana, ageraho akananirwa, kuko abagore bafite inshingano nyinshi cyane zo kurera abana, zo kwita kuri ibyapfuye byose mu nzu. Urabizi ko ari abadamu. Noneho haje yuko abadamu nabo basigaye bafite inshingano z'abagabo. Kera ku bw'ababyeyi bacu ba kera, ababyeyi bacu ba data barasohokaga bakajya gushakira izo ngo, abamama bakabona kwita ku by'urugo. None ubu ngubu generasiyo turimo, ngo nta rugo rudafite umugore n'umugabo ngo bakore badashyize hamwe. Urwo rugo nta ruriho. Abagabo nabo basigaye bashaka abagore bafite ikintu bafite mu ntoki zabo kugira ngo biteze imbere. Mbese ubu ngubu niba ngiye bisigaye binyobera, niba ari coloc, niba ari cohabita, ntabwo mbizi,
abagabo basigaye barekleminga ko abagore bagomba gukora bakazana nabo bagashyira hamwe, nyamara urebye ko ubuzima buranahenze bagomba gushyira hamwe, ariko uruhare runini rwakagombye kuba ku mugabo. Niba wa mugabo uri guhunga inshingano zo gukorera urugo rwawe, umenye ko urwo rugo rwawe ejo ruzisanga habi, rwitirirwa wa mugore kandi atari nawe ubishinzwe. Aka gatanu, ntuzigere ugereranya ex wawe niba waramwigeze n'umugabo wawe. Ibyo bintu birababaza we. Reba nawe umugabo akubwiye ati ex wanjye niwe wari uzi gukora iki kintu neza, wowe wapi kabisa nta kigenda. Nawe rero wa mugore urashikoye, buriya rero ex wanjye yagiraga ibi nibi, ndabona wowe utari gukora ibi nibi. Ese umuzanye nkande muri ayo matiku? Ex wawe yavuye kuri gahunda, umuzanye ugiye kumwubakana nkande. Ibya ex ko warangije guhindura page, warangije gutaninga page, urazana ex wawe ngo akubakire, urazana ex wawe ngo umugire nka kopi izajya igufasha kugira ngo ibintu bigende neza mu rugo rwawe. Reka kugereranya aba ex bawe n'uwo muri kumwe. Niba ari fiance wawe, reka gutangira comparinga ex was this, ex was this. Please stop, otherwise uraza kubona ingaruka zizabivamo. Imirwano ya ex izahora mu rugo rwawe, ex, noneho nawe uyoberwe uko byaje kubera akanwa kawe. Barakubajije umugabo. Rero abagabo barabikunda ibi bintu, mana yanjye, abagabo barabikunda. Ugasanga ahubwe ngo se ngo sheri ngo waryamanye n'abagabo bangahe, uzi ikintu abashaka? Ifuha ry'abagabo ntimurizi? Na Bibiliya bivuga ngo umugabo afuha ngo yanakwica kubera ifuha, sibyo? Nta curiosity yindi aba yikubarije, ni ukugira ngo bagutate, yumve ibyo utatamura mu kanwa kawe nawe utangire kuvugavuga. Aba ex banjye niba yari umwe uramuvuze, nta wundi, ariko hari uwundi nigeze kugira bigenda, nta wundi, hari n'uwundi nubwo ari nta kintu. Ego mana yanjye, ese ibyo ngibyo ninde wabikubajije koko ngo ujye kuvugavuga? Kandi nawe wa mugabo we urabibaza ngo wubake iki ejo hazaza muri urwo rugo ushaka kubaka? Ese niba wakunze uwo mukobwa, ko nta hantu uzakura umukobwa wibyariye, urinda ubaza ngo aba ex be yaryamanye nabo kugira ngo ubatake aho ngaho nk'indabyo ujye wicara ubavuga ubaririmba? Niki? Ndakubujije wa mukobwa we. Si ukukwigisha ubugome, si kukwigisha iki, ni ukukwigisha ubwenge no gukuramo amakimbirane y'ibizakuberaho mu rugo ruzaza ejo hazaza. Hari abatabicyurirana pe, ntabwo ngiye kuvuga ngo abagabo bose barabikora, ariko abanyamabi barabikora. Iyo nkubwiye abanyamabi namwe murabazi. Wa wundi ubwira akantu ejo mu gitondo akaba yakazanye, rero ex wawe ntiyagenzaga gutya se, ntiwakoraga ibi nibi, ntiwamuhaye ibi nibi, ntiwagize gutya, nanjye ugomba kugira gutya. What? Ubwo si we wikozeho? Ataramenya ibya ex nta kibazo yari afite, none wowe umuzaniye inkuru za ex, bibaye filimi ihora ituruna mu rugo. Nyamara ex yavuye mu buzima bwawe nta nubwo azagaruka. Ubwo se urashaka kuvuga iki? Ndakubujije. Irinde kuvuga imico mibi yakurangaga mu bihe byahise. Guys, twese mu buzima nta kubeshya, buri muntu wese afite ibintu akahise ke kagiye kamwereka bibi n'ibyiza. Akahise kawe niba karakwigishije, Imana ishimwe, sibyo? Ntabwo turi abamarayika twese. Akahise kawe niba karakubereyeho akabando kakwigisha kuzubaka ejo hazaza, akahise kawe wikakomeza mu kanwa kawe ukabwira uwo mugiye kubana. Kabone nubwo yaba yarakumvishe hanze ku gasozi, ariko kugahora mu kanwa kawe uvuga, ngewe rero buriya
nuko utazi ubu duhuye narahindutse nari umusinzi mubi cyane ngewe rero nuko utazi buriya akahise kanjye ngewe rero akahise kanjye nari umujura ngewe rero akahise kanjye nagiraga gutya gutya na gutya ntabwo uzi ibyo uri kwikururira reka mbaze mu amazi guys akahise k'umuntu niko gatuma ahindura akazoza kiwe ariko ntabwo ari ibintu wahora urata ku muntu mugiye kubana kabone nubwo yababizi mureka guma n'ibyazi ariko kwirirwa uvugavuga ibi n'ibi gahora biri repetitive biragera aho bikaza nk'induru mu matwi noneho nawe akabigucyurira mu gihe cyagihe nakubwiye iyo abantu bazindutse batavuganye neza n'ubundi ntabwo uzahinduka n'ubundi niko wari uri niki kinyemeza ko wahindutse umuntu agakuraho icyizere cy'uko umuntu bari kumwe yahindutse ahubwo agashaka gukomeza kubona mu ifoto y'ibintu we yumva ashaka kukubwira muri izo saha kuko mwarakaranyije kugira ngo agutere umujinya hari n'ibintu bigeraho bigatuma abantu batandukana da bitewe nuko akahise kawe gakomeza kagaruka cyane noneho kakaba nk'indirimbo urabizi iyi ndirimbo ihora mu gutwi k'umuntu arayibyukana akayiryamana akayisinzirana akayirota noneho ako kahise kawe kakaba indirimbo nawe ukumva uranukiwe warangiza ukumva ari nka harassment niyo mpamvu nkubwiye ngo akahise kawe si ngombwa niba yaranakamenye it's okay niba yarabimenye but don't repeat always my past was this it's okay leave it please mumenye ubwenge kamere yabo abagabo barafuha sinzi impamvu n'abagore turafuha ariko abagabo bo baraberenze bo hari n'igihe atanabikwereka ko ntacyo bimubwiye ukabura vuzavuze aho wakunze ukiri n'umwana utaramenya n'ubwenge burana nigeze gukunda umuntu ku ishuri nkiri mutoya ariko sinanabimubwira dore ko tuba dufite inkuru nyinshi pe abadamu tugira udukuru twinshi twatundi two kuvuga amour scolaire ya indi ukunda umuntu ntunanabimubwire mukazanarangiza mutaranasuhuzanya sibyo hari abantu byagiye bibaho nanjye byambayeho hari abantu nakunze mu buzima kandi ntaranabasuhuza ntaranabaganiriza ntaragira iki ugasanga umuntu aratangiye arazivuze inkuru ukuntu byagenze uzi uko aba interested akamera nkaho ari nka filime ari kureba ukumva afite curiosity yo kumenya ukuntu byagiye birangira kandi nta n'icyabaye niyo mpamvu rero mu bintu ugomba kwirinda please izo nkundo za hato na hato hari abantu muba mwaramenyanye nta nubwo mwigeze municarana ariko ukumva umwiyumvishemo ariko nta n'icyabaye pe uzi uko niyo uzivuze nazo wazizira izo nkuru nzajya mbabwira bumirwe umuntu rwose akafuhira n'umuntu mutigeze municarana ngo munamenyane urumva atari ikibazo imibare yabo agashaka kumenya ese byagenze gute iyo ubona umuntu arimo kukubaza utwo tugambo nk'utwo uzamenye ko no mu rugo rwanyu hazajya hahora amakimbirane y'akahise kawe buri kantu kose ujye umubwira uti nta kintu bikurebaho ashaka kumenya past yawe agashaka no kumenya utaramenya n'ubwengera byo si ibibazo guys ndumva naba ndetse ahangaha kuko iki kiganiro nagisohoye mfite experience z'abantu nzi nanjye n'ubuzima bwanjye nzi kandi nkongeraho nubwo abambanjirije ndetse n'abazaza mwirinde ibyo bintu nagiye mvuga nagiye mbica mari byinshi mugende mutoranya ibyo mutaravuga mubyihweze ibyo mwavuze nabyo stop kujya mubirepeta nta rindi garuriro byararangiye warabivuze ariko guys icyo ngusaba ngo irinde kuvugavuga
utuntu twa hato na hato tutubaka. Ibyo nawe wifuza yuko batakugarurira mu kahise kawe cyangwa mu buzima bwawe, ese nawe iga kubyihweza, nawe wigumane mu mutima wawe, sibyo? Uvuga uti Flora Gwiza yambujije iki, unabyandike no ku rupapuro niba uzi yuko mu bintu nagiye mvuga bigiye bihwanye n'ubuzima bwawe. Guys, iyo umuntu aje kubabwira ufite imyaka 50 y'amavuko, sibyo? Ntabwo aba ari imikino. Ibi bintu birazwi, ingo nyinshi zihora mu bintu byahise bapfa, ibintu bitafite umumaro. Ariko guys, ndagira ngo wa mugabo we ntiwumve ko naje kuvumbura abadamu kugira ngo bitware nabi, ahubwo naje nje kubigisha uburyo ki bagomba kumenya ibyo baganira bitazagira ingaruka mu rugo rwabo. Mugira ibiganiro bijyanye mbese n'ubuzima bwanyu ko mubifite, ubuzima bwawe nawe ko buhari, mwabuganiriyeho mukavuga ukuntu muzajya mufatanya neza, ukuntu muzubaka. Kuki mushaka ibyahise by'abantu? Oya. Nawe niba waragira ubuntu umugore wawe akakwisanzuraho akakubwira kahise ke, ese kuki iyo mugiranye amakimbirane kuki ari byo umukubitisha? Ese uba wumva ukoze kigabo? Uba wumva umubereye umuntu mwiza? Ese iyo umaze kumucyurira wumva kwisanzuyeho? Ko tuzi yuko uyu mutima ukomeretse kuwuhoma bigoye. Niba wowe ucyurira ibyo wamenye uwo mugabo cyangwa uwo mugore, wibwira yuko muzagerana hehe? Mwirinde rero kuvugavuga utugambo twa hato na hato tutazabaviramo ibikomere by'ejo hazaza. Uwo ninde? Yari Flora Gwiza TV show. Guys, ntimwibagirwe subscribe, like, share and comment. I love you guys and God bless you. Bye.